reka tuze dusacinge dukande kuri search bitemo gatatu ndetse akwaza izina ry'igitabo nandike C++ sibyo nyine nandika C++ urabona ko wabinyereka kanongere nsacinge wenda icyo tudafite nandikemo java abana bahita bambwira there no message ivuga ngo there is no search book icyo gitabo ntacyo dufite dukande kuri kane ubusore ya kane tujye kudiletinga igitabo tudafite dudiletinga icyitwa java nkuko mubibona batubwiye ngo there is no search book in our store sibyo bahita bangara kuri ya option remain then ngaruke kuri rimwe nze ngaruke kuri delete nza kuri delete nkiremo indi gitabo dutuwe dufite C++ bambwiye ngo ntacyo dufite impamvu tutagifite mfite C++ ariko cyanditse muri capital letter reka nyandike muri capital letter rimwe ngane birakwanga so rimwe kane si iri muri capital ++ tambwira ngo igitabo cyitwa si deleted successfully bagahita banzana tablo irimo ubusa sibyo ndakeka ibyo nari maze kubasobanura byose hano bigaragaye reka mve muri hano njye kubereka noneho kwadingaho muha description ku gitabo sibyo ubwo kuri muha description y'igitabo ni kuri ya ntege twakanze kuri ya pesto ariyo yahangaha twaje tukita manage messages tumara kuzigira nitukanda kuri kabiri tuzabonamo naho option eshatu show all description na add new description nidukanda kuri imwe tuzabona ibyo ngibyo rero nawe izo urumva ziri mu makesi izo kesi tura interinga choice tuyi reading tuyi switching nidukanda kuri imwe tuzabona description zose nidukanda kuri kabiri tujye kwinjiza description cyacyo nidukanda kuri gatatu tubone initial option urumva ni kuri go back yego nidukanda kuri kane gatanu gatandatu cyangwa se ikindi kintu cyose tubone manage messages za zindi eshatu add description na show description na go back it's okay twimanukire twamwoboke tuze kuri ya option ya mbere twakanze kuri rimwe message zizajya muri array list imeze iki sibyo noneho for book go to books ni class ya book na ya noze nayishyize hejuru ya object twahereyeho hejuru iriya tuza tuvuge ngo all description ni variable dot add all twadingamo ama message yose b dot get messages iyi messages ni variable ivamo hano muri message no muri box yindi niyo message turimo turagetinga sibyo if all descriptions dot size nimba ama message ari hejuru ya zero if message iri greater than zero then tuzahita duhamagara get details hano ni title yacu tuzavuga ko hazaba harimo book number cyangwa se book serial number book description na description height ya indi ba auto increment niza kugaragara hano then duhite duhamagaramo get details from this message iriya tuduhamagaye ni iyi ngiyi iyi function niyo duhamagaye ivuye muri message niyo twaje dukoringira hano sibyo tumaze kuyihamagara tatuza noneho erize mu gihe nta message irimo mu gihe ama message ari munsi ya zero cyangwa umwana wa zero tutibwe ngo no message cyangwa no description found rero duhita duhamagara our initial options sibyo tujye tuza kuri public static add new message tugiye kwadinga message nshyashya bwa mbere bakubwira gushyiramo code y'igitabo ni ya serial number tuzuyice uyinjizemo noneho mu gihe code ntayo washyizemo barongera bagusabe kuyinjiza kuri ino message niyo barangiza bahita baguhamagara ino function sibyo erize mu gihe wayinjize tuhita tuvuga ngo ino existe tuvuge ko igitabo nta kirimo tujye tuzana for book muri bya bitabo box get number ubwo ni serial number y'igitabo ingana na serial number tujye tuvuga ko gihari if igitabo twagisanzemo